Ubu ngiye ku kazi, ngiye mu mujyi, mu kanya ndaje. Biriya bisambo nibiramuka bigucitse bishinyike n'ubugome bwawe nzugira, ndamenya ko tu biriya bisambo bicunge neza. Ndaje ndakwereka iki. Umva, ibyo bindekeye. Ndakwereka iki wa. We, ibyo bindekeye. Kingura tujyane, kinga ubirinde neza wowe, ntibigucike. Utu ni utuntu twawe, ndakuzi wowe. Umva wowe, two tundekeye turebe. Kugufata kandi. Urabizi rero ko ejo bundi twibye hariya kwa Regis. Ndabyibuka. Urabizi rero hari ahantu twakuye bori ihenze, ariko ntabwo warusha iyo kwanoza kwa Kiti. Kwa Kiti, wumva, ejo bundi nagiyeyo, naragiye ubundi nisabishwa amazi, ariko nagiye mbaneke. Umva do, nagiye muri salon yaho, umva do, harimo bori ihenze, harimo za mashini n'ibindi bintu byinshi bihenze. Umva, siko ushobora kubyuka ugahita uguramo moto ariko. Moto? Urabona inkweto zigusaje, waza. Reka mubwire, hariya kwa Kiti se cya kizamu ngo nibishigika ukibona. Kiriya kizamu uri hasi yakugira iki? Uriya yakugira iki we? Harya. Oh, yes. Ariko nigeze kukibona gisohokanye na boss, sinzi ahantu bari bagiye. Cyagiye, urabizi neza? Uko namubonye we na boss we man bagiye. Oya, umva, ibyo bindi. Tujyana man, bro, kacye. Inzu nyizana kimanuke kiri. Okay, reka. Byaka kanya muranyoye. Oya, niwe wanze utanagira wowe n'ikintu wumva. Ngo mwari muzi ko nagiye mwambonye mwambonye ngenda. Ubu ngubu koko naziraga iki? Reka mbereke. Mwana we, noneho baranyica. Izi nkweto ndazigahekeje umudugudu w'ibishinamye, mugomba kuzenguruka ndasira ngo Uryogo. Haguruka, gira vuba, wowe ushaka kuwuvamo, wowe ushaka kuwuvamo. Uzanababaririze peti. Ntabwo se ari wowe waje mu rugo ukaza. Mubanza musubiranemo mu mubiri. Utanasakuza ahubwo wowe ukagucunga ngo yagiye, mumbwira ngo yagiye. Ati ndawukubita imbwa y'ingumi, ndawukubita. Ubu se ko muri iwe wajya barufunze ruhagaruka nimwe mu Imana. Ntabwo se ari wowe waje akansuka ngo tujye N'ubundi rata kimaze iminsi muri gereza. Muri gereza se? Bari baragifunze, bari baragifunze. Cyane ibaga ibijumba. Gereza se wayijyanyemo? Bose, umva, ngwino hano, ngwino wumve ibijumba twafashe. Banguka, banguka, umva, mbabara ubanguke batanancika. Bose, banguka. Ariko yagiye ku kazi, ntabwo ari buze Peti, vuba. Imbabazi ziba kwa muganga, imbabazi ziba kwa muganga. Imana Sibyo? nawe izaza kwishyura nuko. Wowe izabiyishyura njye, ibyo ndabimenyereye bro, wowe ibyo ndabimenyereye. Byaka kazi ntabwo kazana ibintu, sibyo? Aka kanya urabafashe, sawa. Reka nze tubereke ikosora. Bite bishiki? Izi ngegera se nizo ufashe? Mpereza nkwereke. Ni njyewe urabahana. Reka mbakubite, babara. Reka nkwereke, sawa. Wampaye iki ngiki? Watabare ko ari ubwa mbere. Ko umuntu azajya yikorera mu Ariko mwana, wareka kuduhemukira nk'ubu. Mwagize guhama. Reka mbabwire, undi ni uyu nguyu, ubundi uba urimo urakora kuko Hasi njyewe niwe kuri waje hasi. akansuka. Nuko se ndi kwakora. Ndagukuramo nyababyeyi. Ndagukuramo nyababyeyi. Iki ngiki cyakabaye ubundi kiri mu kirango, ubundi wancikiraga. Kanze mpamagare bosi abyogoshe. Ndagukuramo nyababyeyi nawe. Gira amaso, gira vuba. Niba ukuramo nyababyeyi warwana rw'amenyo abiri. Reka ntamunyigishe. Baranyita ni mu Imana mana. Ubundi se ubundi wajyana nabo kuko manane. Ibi nabyo nanjye ndagiye.